Ese urabizi? Yego ndabizi. Mu rubyiruko hari gutegurwa icyumweru cy'urubyiruko kizahera ku itariki 29 z'ukwa 7 kikageza kuri 4 z'ukwa 8 kandi bizaba biryoshye. Amateraniro yacu azajya abera kuri Assemblée de Dieu Kimihurura kuva saa 10 kugera saa 1 z'ijoro. Baduteguriye iki? Baduteguriye abavuga bitewe badasanzwe n'abarenge dukunda cyane harimo Chrissy, harimo na Chriso Bashingwa. And now under the mirrors, I want to power praise our very own Kandini and Dashka. I might say, Kujam Tazawura or Mutish. Sibyo gusa kandi ikirenze kuri ibyo hazaba hari n'abavugabutumwa bagiye batandukanye. Ubu rero bizajya biba mu masaha nimugoroba mu minsi y'ibyizi ariko ku cyumweru tusoza aho bizaba ari amateraniro azaba yihariye n'urubyiruko ayobowe n'urubyiruko habwije urubyiruko no kuzaba imbese. This is not a program and event you want to miss and take lightly. Please invite your neighbors, invite your friends and family. We're going to experience God and encounter God on a different level. Listen, we are in the last days where the Spirit of God was promised to be poured on all flesh. Youth, we must prophesy. We must take this gospel to the ends of the world. Come, let us learn, let us be empowered, let us receive fire to go out and preach the gospel. I am inviting you and see you all. Uzaze kubana nawe n'umugisha bizaba ari ibihe bidasanzwe byo guhemburwa n'Imana. Mwese abasore, inkumi, ababyeyi, tuze dushyigikire urubyiruko, abana bacu, twumve icyo Imana duteguriye. Ubu ni karibu cyane muri iki giterane kizatangira kuri ayo mategeko twababwiye. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha kuzabana natwe.